Ugira neza bugacya bukirugira neza Mana. Imana yazanye abakire muri karitsiye. Oh my God. Neza Mana. Imana yanjye. Okay, nice. Sasa rindira pete. Rindira gato. Mva mwana. Zashize hasigaye imwe kandi ndabona muri batandatu. Hasigaye kamwe ndi buze gucuruza. Urumva mwatinze mwana, nakoresheje after party. This stone is fire. Mbega inzara, mbega icyaka! Ariko aha, izi karitsiye, aha, ibi bikire ntabwo nabikuramo amafaranga nkabishyiramo, nkabyumvisha yuko mfite umushinga. Iyo nama niyo, iyo nama niyo, iyo nama niyo. Ubundi iyi Kigali ntabwo umuntu yayibamo agateka imitwe. Reka nkubitemo n'agasuti bahita babona ko n'ibyo mbabwira ari byo. Ibyo mbabwira nibyo na jenda aya ndayabakuramo, ni ukuri ko Imana ndayabakuramo. Ahubwo, aya ndayabakuramo, aya barayampa. Aya barayampa. Inkweto se nyinshi, inkweto yo kira nta isogisi ryo rigenda rimfotorera abandi inyuma. Amakuru. Andi makuru se? Meza. Ko mwabuze se? Tuba dufite akazi, niyo mpamvu mujya muzamuka tubura se. Hari igihe tuba turi muri gahunda z'inama ziba kwa kabiri, inteko y'abaturage. Yego. Ntimubashe kuboneka cyane. Tuba dufite akazi. Hari gahunda rero ubu ngubu muri ino minsi iriho. Niyo irimo kutugenza inama mu makaritsiye nyine, muri aba bantu musa nkaho mwifashije, ni mufite icyo mwarusha abaturanyi. Gahunda imeze ite? Ntabwo ari gahunda igoranye cyane kuri mwebwe. Urareba aba bana baba mu makaritsiye. Yego. Hari inkunga rero ya nkunganire irimo kugenda isa nk'ifashwa kugira ngo abana mubafashe nyine, babashe kubona gusubira ku mashuri, abataye amashuri, ababyariye mu rugo, nyine buri muntu wese nyine mwamwe mwamwifashije mubafashe turebe yuko wenda ari ikintu twabamarira bakagira bagasubira ku ishuri. Muri abo bana hari uwanjye urimo? Aya nyine, rega buri mwana wese w'umunyarwanda aba ari uwawe. Urumva rero kubera baba bababaje pe. Bababaje. Baba bababaje, niyo mpamvu tugomba kubafasha bagasubira ku ishuri, tukareba yuko wenda twabafasha nk'amwe mwisumbuyeho. Abo bana se mwabampaye nkazajya mbagaburira? Ntabwo ikibazo ari ukurya gusa. Ntabwo wapfa ntabwo. Abandi nabo babajyana mu mashuri, njye nkajya mbagaburira bavuye ku ishuri. Oya, umva mugabo, wigorana, ni amafaranga makeya. Ndagorana? Mu mafaranga yanjye, mu mari yanjye, njye ndagorana? Ni gahunda ya leta. Urumva bazanye igipapuro kibivuga yuko abantu bishoboye twajya tubageraho. Ndavuga ati ntako bisa, n'ubundi ni twebwe ba mbere, ibintu byose byiza ni twebwe dusohoka turi umwanya wa mbere. Urumva amatora turi aba mbere, inteko tugenda turi aba mbere, kwitabira ibintu byinshi hirya no hino turi aba mbere, mituweli turi aba mbere. Ndavuga ati n'ubundi umudugudu wanjye nako ngako tuzagatsinda nta kibazo. Yagiti, nibyo, turagushyigikiye rwose. None Turagushyigikiye. Mwemeye mugiye kuduha Ni 20,000. 20 gusa? Mufata ayo ngayo, ntacyo. Nari nzi yuko mugiye Muri iyi kuduha minsi ibintu bimeze nabi. Ntabwo byifashe Ntacyo. neza. 20,000. Ariko wenda ushobora kongeraho wenda Nibigenda nk'icumi. neza tuzongera, nta kibazo. Ntacyo, yame, ntacyo, yambarire, yambarire. Yandike, nyaguhe kuri MoMo. Nta cash ufite? Yewe, yawe kuri telefone. Ntacyo, gira kuri MoMo, ntacyo. Kuri MoMo. Nimero. Bakwita? Eric. Eric, Eric. Yego. Noneho Telefone mutubwire telefone. cyane code. Ntacyo, no code se ko tuba tuzana ngo ushiriremo. Shyiramo. Ngirira vuba, ubwo ndumva mugize n'abashyitsi. Tugize abashyitsi, murihangana. Byakunze. Wayibonye Ndabibona. message? Kiruta Eric. Murakoze cyane rero, reka tugere n'ahandi. Kandi Imana yego, ikomeze ibongerere. Yego, gitifu. Sawa. Murakoze Sawa. cyane. Sawa. Sawa, gitifu. Mwiriwe. Andi makuru? Andi makuru urebye turi aho. N'abana bari aho? Abana se, abana bagiye ku ishuri. Ko mutugendereye ni amahoro se? Ni amahoro masa. Ntabwo tubaza ariko turabona ari ubwa mbere. Ni gitifu w'inaha. Ndacyari mushya muri izi karitsiye. Mwaho neza. Ni gitifu, nyoboye umurenge. Umurenge? Gitifu w'umurenge, akenshi nuko natwe tuba turi mu murenge. Oya, nibyo. Nanjye kubonekana ubugize amahirwe urafatishije. Nta bundi ikintu cyangenzaga nyine. Twararebye dusanga hari gahunda turimo kujyamo zisaba kugira ngo mushobora gutanga nk'amafaranga bitewe n'ukuntu wagiye utanga aha nyine. Izo gahunda se ni za zindi za Ejo Heza? Nyirimo cyane. Oya, ntabwo ari Ejo Heza. Na Ejo Heza ntacyo, ndayajyana nyakubikirize. Nayo irayamanya ajyane, usibye ko atarananzanye ariko nawe urayamanya. Oya, ntugire ikibazo, ay'isuku ndayatanga. Nayo urayama, humura. Wowe Ahubwo ntacyo, byose ninjye urimo kugenda ubicamo ahubwo. Bayatanze nimugoroba, ay'isuku n'umutekano nimugoroba ndumva nabitanze. Nta kibazo njye mfitanye rwose na leta, waba ugiye nta kibazo. Oya, nta nubwo ari nabyo bingenza. Urumva iyo utanze 10,000, ya mafaranga baragenda bakayashyira ahantu bakayacuruza, iyo bayacuruza bagukubira kabiri. Uwo mushinga witwa gute? Uwo mushinga witwa Tanga Uzunguka. Reka ye. Urumva rero niyo mpamvu ugomba kugura imigabane myinshi kugira ngo ugombe Ntange nzunguke. Ushobora no gutanga Ntacyo. nk'100,000 cyangwa se Ntacyo. urumva ubwo iyo utanze 100,000 baguha 100,000 gukuba kabiri ubwo. Ubwo se utanze igiceri cya 20 ubwo havamo? Oya, ni uguhera ku 10,000. Reka mbaze akadogo ko nta biceri yasaguye. Oya, ni uguhera ku 10,000. Ntabwo bakwita bakwita Oya, kamanzi mbaze akadogo ko yasaguye ibiceri, nigeze kumutumira irindazi kare mwaserisi. Urupfu rwiza we. Ahubwo se Wa mugabo we witebya, nakubwiye ni uguhera ku 10,000. Amazina yawe? Yo kugira ute? Amazina yawe nyine. Njya mu mushinga neza kandi ya yandi nta cyane. Ntabwo nyibuka. Wariyazi. Oya. Mbo amazina yanjye rero andika Rupaca ntaribi, ariko ubundi ubusanzwe nyine banyita Mr Rupaca. Mr Rupaca. Ubu nitwa neza disi, sinyira. Sinyira imbere y'izina ryawe. Aha, ntacyo. Oya, nta kibazo. Rero urumva rero ngo yame ngira Amaki? Yima, wabwo se wafashe imigabane ingahe? Ntabwo nabyemeye. Reka mbwire satani. Reka mbwire nuze we, reka mbwire. Mbese ukaba usinye ibyiki? Ibiki? Ibyo usinye ni ibyiki niba umbwira ngo ntabwo? Nasinye mbese. Oya, nabyemeye, nta kibazo. Imigabane ingahe? Itatu. Itatu, ubwo ni 30,000. Eh? 30,000. Ebyiri, ebyiri n'igice. 25. Oya, gira umwe, gira umwe. 10,000? Ih, nta kibazo, gira umwe. Ntayo. Umbwire na kode kugira ngo shyiramo izo kode umbwire. Kode? Ninjye mukiri inama bakubwiye. Amazina ni igiti. Ndabona ngo ari Maritina. Ayo ni ayanjye, ariko ubundi ay'ubuyobozi ni gitifu. Ntacyo, nakeka yaje rupaca, urebe ko yaje. Sawa rero, murakoze. Ubutaha tuzongera Nta tuganire kibazo. kuri ejo yindi. Ariko iyo mishinga ni fresh. Uzabimenya twayakuzanye. Nta kibazo, mbaye umukire. Wari uje? Nari nje kubareba. Wari uje kutureba? Ngaho sawa, umunsi mwiza. Oya, umva boss, nagushakaga. Nabashakaga. Wadushakaga? Nari Nturi umugore wanjye, urashaka? Nyine hari ikibazo runaka cyari kibaye, hari umuvandimwe wapfuye wo muri izi karitsiye abura. Ibyo ndumva byoroshye, mujye ku murenge barabateza imodoka, twaguze imodoka. Twaguze imodoka y'umurenge. Umva, mbabwire. Ndi kukubwira ngo njye muri aka kanya tuvugana, uri kuvugana n'umugabo witwa Gitifu, ninjye uyoboye n'umurenge n'umudugudu byose. Ndi kukubwira ngo rero dukeneye inkunga yanyu, nagutegeka nako nagusaba ko ubwo hari gutegeka. Gutegeka? Aha, ubu ceceka, nta soni, igihe twabihangane kiragije we. Nta terabwoba. Ako umva, nagusaba ngo hari none n'umutungo, umuntu arapfuye, nta bushobozi afite, nta bavandimwe afite inaha, none mwebwe mwamwe b'abaturanyi uzi ukuntu mupfanuka, muzi ukuntu Mubaze mupfanuka. Giti, uretse utarinze wikarakasa, ntabwo ubu buyobozi bugenzwa n'ibitugu. Turabizi ku buyobozi bwacu uburyo bugendamo, ni byiza. Ntabwo rero wakazanye igitugu, wavuga uti dukeneye ubufasha wiyoroheje, apana kuza udukanga. Dutanga inkunga nyinshi muri leta, ntabwo bajya Naje, sinaje neza, urangije uransuzugura. Ikibazo waje n'amoto? Uransuzugura. Nta modoka. Muri aka kanya none ntabwo twaguze na moto. Ndagutegeka iyi nkunga none wowe none no kugira ngo nanakwemeze, yari inkunga y'10,000, 100,000. Yashyireho wishyure nta. N'abantu Yashyireho bari bujye gushyingura barajya gukaraba n'undi munsi bakwita ndawubwo. Gitifu, yandika n'igitifu. Undebere uyu muntu. Ibyo 100,000 ugomba kubitanga, wumvishe? Bishyireho bitange, ntacyo. Amazina yawe yavavaka, amazina yavava. Shyiraho nyine gitifu, none se Oh my God. This is the one. Tuba twarihaye, ntabwo ari ibintu byo kuza ibintu bijyane posita. Amafaranga uratanga ntuyatanga. I don't want peace. Ntabwo, ariko turayatanga. Yame rero. Yame amafaranga Hari yawe. n'abaciye mbere yawe bayajyanye. Nta soni, turi muri gahunda yo gukusanya amafaranga ngo dukingure umuvandimwe, mwarangiza mugatangira ngo "Heee, ese ari nkaho upfuye ra? Ari nkaho upfuye?" Abantu se ko tubera naho? Ari nkaho upfuye ko? Shyiraho, ariko 100,000 ni byinshi. Ari nkaho upfuye, mujye mutekereza. Reka, turi abantu, nta Eh, kirega. Nawe ejo nupfa nawe Shyiraho nzakora dushyiraho ibyo 100,000. tukererwa. Ahubwo abantu bose bagiye bamera. Igihe ni amafaranga, shyira. Eh, Ariko shyiraho. Oya. Iraguha 6,000. Ni uguhera ku bihumbi. Ejo haje wasanga hazapfa n'undi ukagenda. 10,000 ntacyo, ni 10,000, ariko nubwo ngo yakonewe ubushuro basi n'agafanta ko ku mazu, dore nahereye mu gitondo, ni ukuri nahereye mu gitondo. Nawe kora uwo muganda ese natwe ntituri kwita, nawe nyine urimagina ko ibyo 10,000 ari ibyakaguza. Ntacyo, ubwo ntacyo niba Shyiraho 10,000, ntacyo. Ntacyo, ubwo nanjye ndagira tuba tuvunika. Nta Nta kintu tuba dukura. Andika Max nyine, andika. Max, nta kintu tuba dukuramo, ni ukuri Max we. Undebere uyu muntu. Sinya, sinyira, sinyira ahangaha. Abantu ko baba basinye. Nawe n'umuturanyi ndasinya. Inko yohereze cyangwa yame mu ntoki. Ah, yataye digitale kamere. Kandi uko nta kintu tuba dukuramo. Yaje. Apfuye nta kintu, yaje nabonye, apfuye nta n'umwana Okay, sawa. asize. Sawa, Apfuye nta n'umwana. Ntacyo mama, amakara arahera. Nta kundi, sawa. Iri he? Uraho ntuza we? Salamu. Umeze neza? Fresh. Iminsi myiza. Yashanye na nyinshi kabisa. Yewe data we. Abadapfuye barabona. Akazi karagenda, nta kibazo. Biracama, ntubizi se? Nanjye karagenda. Dore ejo bundi mperutse hariya mu gihugu cy'abaturanyi mu Burundi neza, umupaka bawufunze maze kwambuka. Urumva ni Amafi amahirwe. baraduhemukiye. Ari amafi. None se uretse mu gitondo hari umuntu wakuyeho inote yiwe y'icumi. Umuntu wagukuyeho inote? Ngo ni gitifu sha, nabarije mvuye ku murenge nsanga gitifu uriho ni siwe nzi. Ntumbwire icyo nawe wakugezeho. Njya ku kagari nsanga gitifu uriho siwe nzi. Uwangezeho ni niba ari gitifu w'iki. Humura, ntugire ikibazo. Ibyo Urahazi? birakemuka. Uramuzi? Ngewe muri iyi minsi ngiye kuba umukire. Hari umuntu wangezeho yambaye akagofero k'abatetse ukuntu n'agakote n'agakabutura kadashinga, yaje ambwira uburyo umushinga ngo ugiye kuba umushinga. Uretse. Ahubwo wowe icyo kibazo ufite kiba Ureshya nk'impyiko y'inkoko. Iyo ndende. Wambaye akagofero kajya gusa k'abakozi bo muri hoteli. Bo mu gikoni. Rero agiye kumpindura ubuzima, ubu ibintu bimeze neza ariko Wumva inyana y'imbwa sha, yaje arambwira ati hari umuntu wapfuye, ngo ni umusore, ngo dutange inkunga ngo y'10,000, ndabimuha. Mwese reka mbanze nkubaze ikibazo. Ndagenda muri karitsiye, reba ukuntu ntashye mu kanya, ndabatireka ntembere muri karitsiye ndebe niba hari umuntu wapfuye, dutabare dukore ikiriyo. Usanga ifi. Ndaperereza, wapi, nsanga nta muntu wigeze, nta n'uheruka gupfa. Ese ubundi reka nkubaze, ubu umuntu yaba yapfuye umuntu akakwaka 10,000, 10,000 byanagura cercueil? None se ubu wowe byagenze bite? Shabye, njyewe umugabo yangeze. Ya salamu, Eric. Salamu. Ah, Ariko nzi ko Mukomere, mukomere. Komera cyane. Sigaye ugenda n'amaguru, byagenze bite? Imodoka nisize hepfo. Nisize hepfo ngaho. Ngaje guca mperuka agenda kuri moto. Byaje Haciyemo igihe. gucamo. Byaje gucamo. Eric ni Maze iminsi nari ndi Dubayi, byaje gucamo, nsigaye nkorera mu mujyi. Ariko mumbwire ahantu kari akagabo nagasa. Ngo numva uwo muvuga se wagira ngo niwe ndi gushaka, ahubwo mundangire. Mundangire. Wese umugabo. byagenze bite kandi? Mu rugo haje akagabo kagufi, nari ndi kuruka maze kwinywera ka cyayi, kagufi kari kambaye akantu k'akagofero kameze nk'abagabo bo muri hoteli. Nako nako. Arambwira ngo ni ka gitifu. Nuko, ngo hari abana ngo muri karitsiye ngo bafite ibibazo, ngo bagomba ngo kujya kubafasha, ngo bakajya kwiga, kaneka imitwe ngo ni ngaho amafaranga. Mvuye ku murenge niyo Wamuhaye nkunga. angahe? Namuhaga 20,000. Urashize none. Iwacu nta muntu wigeze yiyahura, iwanyu bariyahuye se? Ngo abana ngo babafashe, mvuye ku murenge, ese bigeze gute aba bana ngira ngo nongereho amafaranga? Ndebera nk'iki dore, wagira ngo ni icyana cy'uriya musaza. Nta buye rugira. Nawe uraca hagati y'abantu nta soni ufite. Wowe uraca hagati y'abagabo. Hagarara hano tukwigishe. Hagarara. Uraca hagati. Hagarara hariya, hagarara hariya. Aho ngaho. Hagarara aho ngaho. Hagarara. Guto uca hagati y'abantu. Namwe mwafunze. Ibintu bishyuha. Kutubwira ngo muve mu Abagabo nzira. bari kuganira natwe wowe. Ntiwanacaranga. Mwihangane Nabaje kabisa, namwe kubafatanya mwafunze muri nzana icyo kibazo. Reka tumwihore. Tuba twifitiye ibibazo by'abugabo bureshya Mumbabarire n'ifundi. kabisa. Fata bora. Umva se. Ahubwo se Hano muri karitsiye nta mugabo mugufi uzi uhata bita uretse gitifu? uba muri izi karitsiye? Karitsiye. Uzibamo? Bamwe ni benshi, ariko hari ako njya nkunda kubona gatemberamo. Kambara ubuntuze. Ubukabutura n'akagofero k'umweru. Kareshya n'impyiko y'ihene sha. Oh my God. Ingofero imeze nk'iy'abatetsi. Nuko na Iwe urahazi se? Iwe nigeze kuhaca mbona kahicaye. Urahibuka gutya tugeze? Ndahibuka ahantu ku muhanda. Tugenda utwerekeyo, nta kibazo. Ibyo si byo, ntabwo ari Nta ikibazo. kibazo. Urabona abagabo nkatwe. Nta Tugenda kuba kuba twagiye. This stone is fire. Umudugudu wose yawuyoboye. Rero icupa ry'ikiranye numva nta ibiro. Iyi ngiyi kubera nagenda numva ntabwo nayibona. Ah, urabura agatabi numva nashyingurwa amayi. Ndaza ngenda mbacamo mbaca akazi abakire bose bo muri izi karitsiye, bamwe ku buyobozi bose babireba. Nzaza mbacokoza mbaca akazi, n'ubundi ntacyo bamaze, amafaranga yabo ntacyo amaze. Ah. Yenda gitifuza ubwenge mana, mbashakaza, mbashakaza, mbashakaza 10. Umuntu wapfuye, ninde wapfuye se? Ninde? Ni ibiwerewere, nta n'amakuru baba bafite muri karitsiye. Ngaho ngo abana bagize njye nabyara, ngomba kwiruka ibintu inyuma y'abana. Niho nahitaga umugore yansize, niyo mugize ntukanya kubisha urwana n'urwana rushakana n'imbi yarisigaye. Mutete, wowe guma aho ngaho, ndaje mucururutse. Okay. Ariko ubundi bagiye batanga ngaha. Okay. Njye narize, ngomba kujya nyabakuramo, nyabakuramo. Hari icyanjagaraje ngo ni rupaki aragapata gure bene wabo. Rimwe bakuramo. Ugira neza bugacya bukira, ugira neza Mana. Imana yazanye abakire muri Oh my God. Neza Mana. Imana yanjye. Okay, nice. Sasa rindira, rindira pete. Rindira gato. Mva mwana. Zashize, zashize, hasigaye imwe kandi ndabona muri batandatu. Hasigaye kamwe ndi buze gucururutsa. Urumva mwatinze mwana, nakoresheje after party. Utanyisha mugabo, utanyisha. Kantu kanjye, ka kantu kanjye. Utanyisha. Ka kantu Urubanza. kanjye, ka kantu kanjye, mwamubonye umuntu wacu? Mama, Mwamubonye? niba Umuntu ari mu bibazo, mwatinze Mwamubonye buri wese. Bararirimba ngo akari hasi imbwa zirakarya, akarere inyoni zirakajyanye. We muteteri wanjye, we, I don't care, I don't. Giti. Gitifu. Ese ni gitifura? Ndebera nyine abayobozi Ni twitoye. gitifu se? Giti yaje iwanjye ambwira ngo yitwa Giti. Wowe urinde? Giti. Nanjye yaje ambwira ko ari Muri gitifu. izo karitsiye ntabwo muzi muri izi. Okay, reka tubicuruze, reka tubicuruze. Abayobozi b'iki Niba muri gusaba, murusabe neza, mutaza mutanduranyije. Ndabona mushaka Gukubita imbwa. mushaka gusaza. Kudakubita imbwa byorora umusega. Mwashakire neza. Kudakubita imbwa byorora umusega. Reka dukubite Mwakakwanduranya ingegera. mwabagabo. Dukubite ingegera. Mwakakwanduranya mwabagabo. Nturi gitifu. Ohereza yacu wa gicucu wowe, ntabwo waje uvuga ko Ngenda. We, ntabwo uri gitifu. Ayiwe. Ntabwo uri gitifu. Urayaruka. Maze. Urayaruka. Maze. Uri gitifu. Mujye kumubita, ntacyo nabagize. Uri gitifu. Ndekera inzoga, ndekera inzoga, ndekera inzoga. Okay, jijyana undeka, jijyana undeka, jijyana undeka vuba. Ariko mwabagabo mwe murambaza iki? Turakubaza ibyo wari. Ntabwo ndi ihene, ndi ihene bacura.